Previously on Kiss FM. Okay, mbwira. Neretse umukobwa. Neretse umukobwa, ndi hano ibyumba. Uramutereta bikagenda bite? Iyo tumaze guhura, iyo ndebye imbere, tumaze gutandukana nyine, tumaze kuganira, mpita mbona ari nk'inkoko itambutse, cyangwa iyo atari inkoko itambutse ni ihene. Reka. Njyewe urabona iyo turimo turaganira nyine, tumaze gutandukana nyine, ambwiye ati "Bye bye." Akagenda. Noneho nareba inyuma nkabona ni inkoko itambutse. Ubu Ukamubura. Njye byaranancanze, nabuze icyo nkora. Bimaze kuba kangahe se ibyo bintu? Bimaze kumvaho nk'icyumweru cyose nyine duhura. Biba ari uko mumaze kubona, hari ibyo muba mumaze gukora se? Oya, nta kintu tuba tumaze gukora. Nta kintu Iwabo tuba tumaze urahazi gukora. se? Iwabo ndahazi nyine, ariko nakuriye amakuru bambwira nyine ko bafite ibintu nyine by'ibidayimoni nyine, ariko ntabwo mbyemera neza njyewe.